Ikaze mu ikinamico umurage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembera urabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murira ndetse na Cyuza barabaramutsa. Naho abo mu mirambi ya Nyarwaya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka. Inka yanjye. Burya cyo bafite cyo kibigeza aha. Wageze ngo sena risoreze jewe. Kasha. Nguo fani chuki cha chumba. Mai chuki wa mwoye. Yeah. Ese fani koikoze hugiye utadutekeye gatogo. Natwivurize inzoga zaraye zitumereye nabi. Komera rero. Nge fani mbyuke nkeke yabasinzi. Ngo ndeke kujya gusenga. Wapi ntabwo byavamo. Uraje gusenga iki se ko nubundi byaha wakoze uko nta nubwo byasibangana uretse Imana y'i Rwanda yonyine. Ko rasongira. Ko rukwanga. Urareba ugasanga umbusha kwera ku mana wowe. Jewe rukwanga ri. Yarukangira nemera Imana imwe yonyine. Iby'amadini sinzi iyo biva niyo bijya. Umva nzakomeza isezerano nagiranye n'abakurambere. Ibyo birakureba. Ese ngo ubashohora uvuga ko ntabwo njye mbona. Eh? Urashaka ko kwangara kurondora akakubwira nakari murora. Nakazi ka wa mugwara. Nihore ntagazi ko nshobora kumuhinduriza roho nkamwereka iby'iminsi muteganyirije. Eh? Nibyo amaze iminsi ahihikana ngo kwagiye gusenga ibintu nk'ibyo ngibyo. Ukangira ute? Eh. Ayo namaco yinda. Naho ubundi nawe wakagombye kwiheraho ukikemura ibibazo ufite. Njyewe sari ikibazo mfite? Sibye ko njyewe mfite ubutumwa bwo kwirirwa nk'izi miryango yarangaye naniranye kubera irari. Naho ubundi nta kibazo mfite njyewe pe. Ibyo birakureba. Indangazo yerekana igendere. Ibyo ni ibyo wigira. Naho ujya rwose utabanje kwiyeza. Bitari ibyo ngibyo. Nta n'umugisha uraba ugiye gukorera rwose uraba ugiye. Kurahura umuvumo gusa ho. Nibyo rwose. Mumbwire oya mubwire kwanga mubwire. Umuntu muzima rwose ubyuka igicuku cyose agasiga umugabo mu rugo nkaho yakamugumye iruhande ngo amufate neza yuzuye inshingano yarahiriye ugasanga ibyo kubukuye aho yabyahehe. Umva arava hano maze kumutera icyuhagiriro rwose. Ubikore rwose. Maze ubundi asobanura ukuntu asigaye yirirwa ashukashuka ababyeyi bangaha Nyarwaya ngo ntibajye gukingiza abana. Ntabwo ari ibintu ngo Imana ngo ntibyemera. Ntabwo ibyo bintu urabyumva koko? Icyo subikuraye. Urambwira ibyo gukingira hari abana ngira. Njya kubiganiriza rwe na kabanyana ngiye undeke. Nta bana ufite? Nibyo koko ntabwo ufite. Gusa ibase yangira imwe iranyereka neza ishusho y'uruhinja ntazi inkomoko. Nkagerageza kuyikurura neza ikanga kuza neza neza. Ariko nkugiriye inama. Wagenda wigengesereye leta itazaguta muri yombi dore rimurangiza. Ariko nibyo kuzi ko ubundi ejo bundi nabyumvise nerutse kubyumva n'abantu rwose bavuga ariko se wa mugore we ujya kubuza abantu kwikingiza uri muganga uri umuhanuzi uri iki muri byo koko uri gati ki wa mugore uri gati ki ubundi se ubundi ibyo ngibyo yabiretse akabiturekere kuko twe tuzi uko tubigenza sibyo utagiye muri biriya twe turamufata tukamwivurira naho ubundi azatuma babura inama n'ibyo umva rero ibyo murimo ni amatakira ngo ye nakunze nzika ngo ntavuge amafuti yanyu mwabasinze wamwumvise ko atajya nirarira umusizi rero w'umugore we fani umusizi ni nde ibyo wigira byose nakumenyesha ko rukwangari agushuka wabyumvise ashukaho aragushuka nukomeza amagambo ateranya rugwe na kabanyana bizarangira ari wowe ubihombeyemo kandi namara kukwirukana akakwirukana mu ruganda rwe ndebe kizadutunga ariko rero n'uruganda n'usuruganda n'igikangisho tuzabaho duke ariko mumva igihe cyose uko nteye nashaka azatwirukanane mvira Nyarwaya simvira mu Rwanda nzakora n'ahandi ni nyagasamburira rema kandi nabaho n'ubundi buryo erega nimurekeraho guterana amagambo kuko ibyanyerega bimo biragana heza naho wowe fani reka imiti yacu ukora akazi kayo naho se ubundi rwe wagize ngo ubundi buranzongera kumworohera naramuka adafashe icyemezo agatera umugongo abirirwa bamucuza umutwe bitwaje akaryana mu ihururu harya ubundi wowe ngo gahunda iteyite ni komada urabona nahonze nguki none se yaba ari wowe kofi cyangwa ndibeshye ntumbwire ntabwo wibeshye n'igihe kofi rwose ntabwo se waje guhaha igitoki yanjye naje guhaha igitoki iyo nta mpamvu nyine nasabaga kiriya kinini kiriya nyine bashyize hejuru ku ruhande wishyushye barabikora wigira ikibazo wewe bihorere bariya bahungu n'abanjye nijye mbayoboye barabikora ahubwo ngo ndamubwira amakuru y'abankumi yawe witwa zabaye arahara akomeye kofi ariko nawe uribuka koko ye uyu myaka yose ishize
waravuye hani murere naza bayo uramwibuka reka twa dufite ubwenge gukora twebwe yesu we nje ndacyari moto ya nabona ke bagerwa bonegeze kumenya buri iko nkeye giye kufina ko bwa yewe gadisi ko fura cyaba umva zabayo wanjaraho ni nkumubiga muri kaminuza Nao saka gahubu kanyo gatoka kandi harya bakitaga huki. Bakitaga zakariye. Eh. Ubukanga na gate. Ego ko reka reka ni wareba. Ubu yabaye umusore nyina sigaye iga mu mashuri yisumbuye. Hari kuzo ko kwa gasake mu byiruye. Uramivugura abize. None se kofi. Beka we nikose. Ubuso sigaye ngano te kofi. Mana yanje we. Uzi ko umuntu atapfa guhita kumenya koko bitewe n'ukuntu wabyibije. Iko nyamara ntabwo mbyi gushya cyane nuko. Ese urabona hari cyo nigeze nyo. Nyine kubera ko tutaherukanaga. Ni yo mpamvu nyine uri kubona ko nahindutse. Aba nyine umuntu munini cyane. Umva mubwira kofi. Unimumye akabakabika bireba. Suku byubuha gusa. Ariko gusa gasana neza cyane rwose n'ukuru. Murakoze kuri ayo magambo meza y'urukundo n'ukuri. Ubundi ntabwo mpaheruka kumva abagabo nk'ayo ngayo. Ese kofi kuvuga no gutaruka. Ndakumva da. Atari ibanga winjiye mu bucuruzi bw'ibitoki ute. Ko nawe koko nawe ukunda kuzimusa. Ubundi ubu ngubu rero ndeba ngenda umushoferi. Yagiye ubaje twariye fuso. Ariko murero mu bose bita saa kumi icyo nkore rero ni ukuvana imizigo y'abacuruzi iyo za budeme nkayijyana aho bita Nyarweya iyo mu kindi giturage hanyuma ubwo wagera Nyarweya ukabigenza ute rero iyo ngeze Nyarweya rero nkasanga noneho hari abandi bantu bafite ibitoki bafata ibitoki urumva mvuye budembe njyanye umuzigo Nyarweya nagera noneho Nyarweya nkafata ibitoki byabo nkabipakira nkabizana ahangaha ntibituzanire murere hanyuma murere aho rero ukabikora ute urabimbwira byose pe murere ukabigenza ute nawe ukunda abakuru rwose hano murere rero iyo mvuye mava nkaya makara cyangwa nkatwara imbaho kuko ibyo bintu buriya birakenewe cyane mu mujyi wa budembe ni ibintu biba bikenewe cyane bitanga n'amafaranga menshi cyane ubwo se iyo ngiyo za budembe imbaho n'amakaro bihande oya urumva aho ntapfa kugenda gutyo gusa hari abantu bamwe baragiranye amasezerano ku buryo noneho bibaha ubundi ukabaha n'iminsi yo gucuruza ubundi ukazagaruka uje gufata amafaranga yawe kashi aba ari kagurutya gutya baguhereza yego raka ko numva biba bitoroshye kubona umuzigo kofi ntabwo biba bigoye ibintu biba byoroshye iyo umaze nyine kumenyera ujya muri koperative noneho muri koperative ugasanga abakiriya barahari no ku rutonde rw'abantu bashaka batwarira umuzigo yego raka uracyari aho ndi ntabwo usaza urumva ifaranga ryinjiza irindi kandi mu buryo bwiza cyane cyane rwose yego sha ubundi reka mbwira muri iyi business ibintu biragenda ubwo uzi ufite nka fuse ebyiri cyangwa ukagira fuse eshatu ni ukuri ko imana wakorera akavagari k'amafaranga umva gukira wahita ukira ureka byabindi abantu birirwa babeshya cyane none se kofi ubundi fuso nziza kandi nzima apana saa zindi baba bagera amashoka nk'injyamari ubundi ugereranije igura ngahe mbese ngo nzaho igitekerezo nyine umugabo wanjye nyine bityo nawe nyine twinjire mu bwikorezi bw'imyaka ariko cyane abikora da danse karame uriya mugabo wawe gasake ku muzi ubu nguko agira ubwo yapfa kwikora amafaranga agura fuso ego mbaye umunyabugugu karundura ariko kofi uje vuba pe uzi ko wese umwami uvuze nde reka nkubwire kofi ubwo gasake uvuga ugira ubugugu muraherukana gasake uramuheruka wowe gasake umuntu w'umugabo uganirira ku ijage y'igikoma urumva ariko ubwo urumva nahurira he nawe dasi umuntu w'umugabo kawe ntabwo se ndabeshya ubwo nkubwire kofi ubu kuri izi saha uwo si we wanjye ubu gasake asigaye ansohokana kuki mwereka amafoto surebe ese waretse ngataha ko mbona burimo kwira cyane urandambiwe se oya da sinakurambirwa rwose ahubwo nuko nyine abagore tuba dufite inshingano nyinshi z'umugoroba kwirukanswa ni ikize inshingano se ya bezi nawe zikore suriwe se zingira urugo aha nabezi se ukuntu nyine abagabo mu bamwigize ba bosi urumva yakora icyo azi neza ko afite umugore mu rugo ubundi se ndinda ngusobanurira byinshi wowe nturi umugabo ntubizi nawe no kubyirengagiza nawe ugomba kunyitaho ubuse wajya unsiga k
kehanga azazikura he kizo kabanyana yampaga zose naho nyarazimuriye kugahinja kesha aka kanya se kanga utangiye kumufuhira koko rugwe yewe hari kanga be gusa ntacyo byaba bitwaye Davi ikibazo nibiriya bigabo bindi byitesha mutwe ariko abagabo muri kunda we urafuhira bakugira ku mugore warangiza nawe ukaza kunyinjira kandi ubizi neza ko nduwa ya besi cyangwa mu amwishyurana Erega ibyawe ntukabigereranye n'iby'abandi Davi gusuriya mugabo wabyaranye nawe agenje ariko se rugwe abantu barikora bakaguteranya ku mugore wawe nawe ukabyemera koko hari ibimenyetso bifitiye uretse ari amagambo n'amabwire ya cyuma koko have sha byihorere Davi ubuse maze aya mezi yose nipfumbata nta kintu mpimira atarako afite uwo muntu yitumuzimya muriro ariko ninge nawe yewe niba ari ibyo uheraho uvuga rero ko baguciye inyuma sibyo ahubwo wakagombye kumwegera mukaganira ukamutega amatwi kubera ko afite ibintu byinshi bimuremereye maze rero ajyeho ampakiremo ibinyoma bye ahubwo ndashaka kumuca no mugakungu k'abagore naje kumenya ko ariko kamwoshye nagacikaho se na uzacika kuko ufitanye n'abagabo bagenzi bawe cyangwa uzacika no kuko ufitanye na Fani mukacyuma kwe dorere Fani se ibingibi byo abije mate kwe uriya muntu ko tutajya tunavugana abije mate kwe nibyo koko ntabwo mujya muvugana ndabizi harya se numva ngo nuwe ndeye nyina mu nyenga byaramenyekanye hagataho bone chance wasanga ibyananiye abandi wowe uzabishobora ndeka nigende rudakomeza kubanze muzahubwo ariko se Davi umva izo nkuru ubundi zikura hehe usibye no kubazuzuye ibinyoma rwose izo nkuru zahimbuye kumparabika reka narimo nkuzi ibiganiro ariko ndagira ngo tuganire ahubwo ku bintu by'ingirakamaro gahambwira ndakumva ariko nibindi uraza kubimbwira uko byagenda kose tu niko wambabariye uriya mwana wanyu ngo ni kangabe mukamufata neza koko kangabe se kandi hari ikindi kibazo afite ko naye miti kabanyana na rukwangari bamuhaye amaze gukira ingaruka zayo amakuru ndayafite ngo ko mwafashe icyemezo cyo kutazongera kumukingiza kandi ibyo biramutse ari ukuri ni ukuri byaba ari amahano umva rero mubwize ukuri ibyo gukingiza singishaka kubiganiraho ngaho nyumvira erega burya buri wese aba afite ibitekerezo bye byihariye afite ukuntu afata ibintu ukanyinjirira niba wumva ko gukingiza umwana bakamujumbagura inshinge kugeza atakibasha no kwinyagambura ariyo nzira yonyine yo kumurinda indwara yewe njyewe nzashaka izindi nzira nuko kandi mbitekerezo none se ko mbere wowe nakabanyana mwabyumvaga ndetse n'inshuro zibanza akaba yarazikingije ninde waje kubahindura ibitekerezo koko azajya andizo yakingiwe niba ari izimukize izo ngizo zizaba zihagije niko ubwo uzi ukuntu yabyimbirwaga uzi umuriro yamaranaga iminsi baza ngo ni iminsi ingahe yamaranaga umuriro uzi amarira yasukaga barumuteye ibyo se muganga ntiyabibasobanuriye ko nta kibazo kirimo ahubwo ari umuti uri gukora mwese nuko mwamuvuga shaka oya nibyo gusa mbaye nkwihanije Davi tuganira ibindi kwabona ni byiza ariko numvise ngo ni wowe usiga binaduteza abajyanama b'ubuzima bakanzanira akajagari mu rugo yego kunyaga henganze shaka mu minsi mike yandaje nciriri imbwa shaka ubundi nze ndebe uburyo muzongera kunyinjirira mu rugo yewe babawe nyamara ibi bintu birakomeye kandi byaratangiye ngira ngo biroroshye se koko dore ahubwo umvanye mu mwuka utuma nshaka no kuvuga nabi kandi ubusanzwe iyo turi kumwe mba numva umutima utekanye reka zimwe n'imashini ubundi twigendere ibindi turabiganirira mu modoka none surangeza mu rugo rugwe cyangwa uransiga hahandi ubushize badufatiye nigenze n'amaguru Naha dusubikiye ikinamico umurage y'uyu munsi. Ni kuri City Radio kuwa mbere igice cya kinwe kigasubirwamo ku cyumweru hose saa 3 z'umugoroba. Ikinamico umurage muyigezwaho n'umuryango Umurage Communication for Development ku bufatanye na Ministeri y'Ubuzima ibinyujije muri RBC.